reka nanone twongere tubahe ikaze ku makuru twabateguriye amakuru ugiye kugezwaho na Ingabire JDBB. Aya makuru tuyahere ku itangazo ritubwira ko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo FARDC ingabo zabo zizwi nka FARDC zarashe ibisasu bibiri byo mu bwoko bwa rocket bya MM 122 ku butaka bw'u Rwanda. Itangazo ry'ingabo z'u Rwanda RDF riravuga ko ibyo bisasu byarashwe biturutse mu gace ka Bunagana bigwa ku mupaka w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu kagari ka Nyabigoma Umurenge wa Kinigi mu Karere ka Musanze kuri uyu wa 10/2022 5:55 z'amanywa. Itangazo kaba rivuga ko nta bantu bahakomerekeye uretse ko abaturage bagize ubwoba. Ibi bikabije bikurikira ibisasu ingabo za RDC zarashe ku butaka bw'u Rwanda kuwa 19/2022 ndetse na 23/2022 mu Mirenge ya Kinigi na Nyange mu Karere ka Musanze hamwe no mu Murenge wa Gahunga mu Karere ka Burera. Ibisasu byakomerekeje abaturage binangiza n'imitungo yabo. Ibi kandi bikabyiyongera ku gikorwa cy'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo cyo gushimuta abasirikare babiri b'u Rwanda ubwo bacungaga umutekano ku mupaka. Ibi bikaba byaramenyeshejwe guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse n'urwego rushinzwe kugenzura ibibazo byo ku mipaka rw'umuryango w'ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari ICGLR. Itangazo rirasoza rivuga ko harimo gukorwa ibishoboka byose ngo ibibazo bikemuke kandi rikizeza abaturage ko umutekano wabo ucunzwe neza. Bagenzi bacu banyarukiye aho ibi byabereye abaturage babatangariza uko babibonye. Twagiye kumva amasaha y'icyamunsi kumva ibisasu biguye hano iwacu hano mu mudugudu wa Gasizi. Abaturage cyokora kubera ko n'ibintu batari biteze byabatunguye bakangaranye, ariko aho bigezemo aya masaha abari bari mu mirimo bayisubiyemo murakubona ko nake ndaragiye nk'ahantu nta kibazo ubu ngubu umutekano. Twizeye ko ingabo z'u Rwanda zitubereye maso. Baba byaguye mu mirima y'abaturage, nta muturage wahakomerekeye cyangwa ngo hagire amatungo ahangirikira usibye imirima y'abaturage gusa. Byahacukuye cyane nyine, wagira ngo bahacukuriye nyine imiringoti uturutse ku mazu y'abaturage kugera aho byaguye kimwe cyahari hari mu metero 43. Ikindi uturutse ku mazu hari nko muri metero 70. Ingabo rero zahageze n'ubuyobozi bahumuriza abaturage bakomeje gukora akazi kabo nta kibazo. Ibyo rero nibitangazwa n'abaturage. Dukomeza n'andi makuru. Ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare cyatangaje igipimo cy'ihindagurika ry'ibiciro mu kwezi dusoje kwa gatanu. Muri rusange ibiciro byakomeje kuzamuka muri uko kwezi kuko byiyongereyeho 14.8% ugereranije n'ibiciro byo mu kwezi kwa Gicurasi k'umwaka ushize. Bimwe mu byatumye ibiciro byiyongera muri Gicurasi 2022 nk'uko bitangazwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare n'ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye, ibiciro by'amazu, amazi, amashanyarazi, gaz n'ibindi bicanwa. Ugeranije ibiciro byo mu mijyi no mu byaro mu kwezi gushize kwa gatanu mu mijyi ibiciro byiyongereho 12.6%, mu cyaro byiyongereho 16.4%. Ugeranije n'ibyo mu kwezi kwa gatanu k'umwaka ushize. Mugenzi wacu Ange Gaga yatembereje mikro mu duce dutandukanye tw'umujyi wa Kigali. Abaturage bagira icyo bavuga kuri rizamuka ry'ibiciro bitewe n'uko umuntu aba yavuye mu rugo afite amafaranga n'icyo yababariye, ukagera ku isoko ugasanga ibyo wapanze n'amafaranga ufite birahabanye n'ibyo wapanze guhaha. Tegoba ibintu byose birahenze. Ni ukuri bareba ukuntu bagerageza kugabanya ibiciro kuko biteye ubwoba. Mu by'ukuri ibicuruzwa hafi ya byose byarazamutse, byari biva hanze, byaba ari ibya hano mu gihugu cyane cyane nk'ibijyanye n'amavuta, imiceri, kawunga. Mu by'ukuri ibintu byose by'ibanze byarazamutse. Ingaruka bitugiraho ni uko usanga ubushobozi bw'abaguzi buguma kuba munsi ugereranyije n'ibiciro biri ku isoko. Icyo twasaba leta ni uko aho bishoboka nko ku misoro wenda agenda yorohereza, ubundi nyine nk'uko bigeze kubitu
kugaragariza bakaba bashaka andi masoko hirya no hino habye bicuruzwa wenda bisimbura ibyo bigenda bibura byabasha kuboneka n'abaturage nabo ubwabo bakagerageza kugira ngo wenda nk'ibi ngiye bikorerwa mu Rwanda cyangwa nk'ibihingwa bihingwa inahe wacu bashyiramo ingufu babashe guhinga ku bwinshi kugira ngo tubashe kwihaza ku masoko sukari twayiguraga amafaranga atarenga igihumbi ubiragura bibiri cyangwa icy'umunani urumva yabaye nk'aho yikuba kabiri sukari gusa ibintu byose byarazamutse ngira ngo hari nibyo bitava hanze y'igihugu byaboneyeho birazamuka ubujya ku isoko n'urudodo rwarazamutse rwavuye ku mwanya warwo ukwibaza uti byagenze bite ngo ntambara yo muri Ukraine basaba ubufasha kugira ngo baturebere ni kugira ngo umuturage abashe kongera gutekana neza umusigaye umufite ubwoba ugatekereza kuri Minerva ugatekereza kuri bya bindi byose mu rugo wagera ku biciro hanze bigatuma kandi amafaranga aturuka ntaba hiyongere ukazizamo ni nyinshi n'imirire yagabanuka kuko wapangaga guhahira urugo ku kwezi ntabwo ariko bimeze bitewe no ku biciro byagiye hejuru cyane Mu kiganiro yahaye RBA kuri uyu wa gatanu Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Beata Habyarimana yabwiye mugenzi wacu Ruziga Emmanuel Masantura kwizamuka ry'ibiciro ku isoko mpuzamahanga ariryo rituma ibiciro bikomeje kuzamuka mu Rwanda asobanura n'impamvu ibiciro bizamuka cyane mu cyaro kurusha mu mijyi rero byose biba kimwe cyo kiziritse ku kindi nokuvuga ngo iyo mazuti zamutseho hari gihe utwara bya bicuruzo cyangwa se bya biribwa biba ngombwa ko yongeraho ayo yashoboye mu kugura mazutu bya byino byazamura igiciro ubwo bikaba ko none ntawundi muri restaurant nawe wagiye kubigura ngo abiteke nawe ashoko yazamuraho icyo gihe rero biba bisa nkaho bikurikirana ndetse n'ibya transport ariko hagenda hashakwa ingamba zatuma byorohobokana tuzi neza yuko umurongo w'ubucuruzi mu Rwanda ari ukureka ubucuruzi bukijyana hari aho biba ngombwa yuko mwinjira mu igenwa ry'ibiciro by'ibicuruzo bimwe na bimwe bitari ku rutonde rw'ibyugomba kugenerwa ibiciro kugira ngo uyu muvuduko muhozeho ijisho ubundi ubucuruzi ni ubwisanzure bw'ubucuruzi ni ubwisanzure bw'isoko free market aho ibyo ufite ubizana ku isoko n'umuguzi igiciro muhaye akaba ari cyo wenda icyaguciye akaba ari cyo wenda wa kwishyura cyangwa se mu gacirikanya ariko ndagira ngo nashyiremo amatandukanira abiri hari ibicuruzwa bimwe na bimwe twebwe nka guverinoma dushyiramo amafaranga cyangwa se dushyiramo inkunga impamvu dushyiramo ibyo bicuruzwa byihariye inkunga ni uko tuba tubona ko ni ingenzi ku buryo tutabibumbatiye hari byinshi byakwangirika ibicuruzwa biva mu buhinzi ibirayi umuceri ibigori amata ni ibicuruzwa icya mbere iyo umuhinzi cyangwa se umuzi atabonye ya mafaranga nubundi nuwajyana ku ruganda ntayabona n'ucuza ntabibona iyo atabonye amafaranga ihinga ritaha ntabwo ahinga hari ubwoko bwa kabiri bw'ibihingwa tubona ko ari ingenzi ku isahani y'umunyarwanda ntabwo tubigenera igiciro ariko turakurikirana kugira ngo turebe ko nta byandi bya rusara mu nduru cyangwa se abantu bashaka kubindikiranya abandi turebye imibare yatangajwe ni ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare mu buryo bw'umwihariko biragaragara yuko mu byaro ibiciro byazamutse noneho ku gipimo kiri hejuru ya 16% 16 n'ibice 4% ahangaha biragaragara yuko mu kwezi kwa kane byazamutse ku gipimo cya 11% ahangaha mutekereza ko ari iki kiri gutuma mu byaro bo aribo barimo kubona kugaragaraho izamuka rikabije ugereranyije no mu mijyi ahubwo iyo mibare uko bayitangaje nibyo kimwe mu biri gutuma bigorana kandi nabikonye ko ari ikintu cyo kujya gukomeza gushyiraho imbaraga ni uburyo abantu bagira uruhererekane rw'ibicuruzwa transport harya abantu bifuza kugira ngo ibyo byose babijyane ahantu hamwe hanyuma wagera nka Musanze ugasanga nta mbuto ziriyo kandi mu by'ukuri zose zamanukiye Kigali arimo icyo twagejeje kubivuganaho n'urwego rw'abikorera kugira ngo bongere mu guhana amakuru biri mu bintu bituma abantu batabasha guhana amakuru n'uko n'ibyari bihari bisaranganywe bamenye n'ahandi byari bikenewe ikindi cyakunze kugorana urebye mu gihe cy'icyaro kandi tubona tugomba kwitegura nuko nyuma y'ukwezi kwa gatanu tutinjira mu mpeshyi nitwinjira mu mpeshyi byanga bikunda hari bidahita biboneka nabyo ni ngombwa ko abantu babimenya ni ibihe bisanzwe ariko bije bisanga hari ibibazo nabyo byihariye bituma rero natekereza ati se ni izihe ngamba zo gushoka ibishanga kugira ngo abashe kuba bagira ibyo bahinga batikoresheje kugira ngo wa musaruro ubashe kuboneka nacyo kiri mu bya kabiri cya gatatu navuga kiya kibaho mu gihe kijyaro no kutagira amakuru ahagije
yakumva hari bivugwa ngo ibiciro byazamutse hakagira no umubirindi kanyahwari aturabizi ko ibiciro byazamutse kandi byuko atari ko bimeze hanyuma bitonda nuko harimo kutabisobanukirwa cyane bihagije wa muguzi waruri mu cyaro agatekereza ko ariko bimeze akemera akabigura buryo yabiguze mu bitabo twandika nyine ko akiguze ku buryo buhenze ariko mu byukuri ntabazi ko yanahenzwe ni ngombwa rero ko aho ngaho naho mu bukangurambaga kugira ngo tugaragaze ibyiyongereye n'ibihe ariko n'ibitagize impamvu akaba banabimenya Kadukomeze n'andi makuru twabateguriye inteko rusange y'umutwe w'abadepite yashyikirijwe kandi yemeza raporo ku isesengura ry'imbanzirizamushinga y'itegeko rigena ingengo y'imari ya leta y'umwaka wa 2022-2023 yagaragaje ibikorwa 8 by'ingenzi bizibandwaho mu mwaka w'ingengo y'imari utaha aho ibyinshi bizibanda kuri gahunda yo kwihutisha iterambere NST1 hicerekezo 2050 ndetse n'iby'umukuru w'igihugu abayaremereye abaturage inkuru twateguriwe na mugenzi wacu Jean Claude Mutuyezu yafatanije na ndayambaje Byron Komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu mu mutwe w'abadepite yabanye kugaragariza inteko rusange ko kugeza mu kwezi kwa gatanu ingengo y'imari y'umwaka wa 2021-2022 ingana na miliyari 2,446,000,000 igana ku musozo imaze gushyirwa mu bikorwa ku gipimo cya 84.6%. Hari inzego zagaragajwe muri raporo ko zashyize mu bikorwa ingengo y'imari ku gipimo kirenze 100% nka Minisiteri y'Uburezi iri ku gipimo cy'ijana 35.3%, ikigo gishinzwe ibizamini NESA kiri ku gipimo cy'ijana 11.5%, ndetse n'ikigo gishinzwe amashuri y'imyuga RTB kiri ku gipimo cy'ijana 104.6%. Komisiyo ivuga ko ibi byatewe n'imishinga yihutirwaga yagombaga gushyirwa mu bikorwa nta kabuza nk'ubwubatsi bw'ibyumba by'amashuri n'ibindi. Perezida wa Komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu Profeseri Omar Munyaneza asobanura ko kuba hari ibigo bitatu byashyize mu bikorwa ingengo y'imari ku gipimo cyo hasi cyane harimo n'ikiri munsi y'10%, ngo byatewe n'uko ibigo bikiri bishya. Abagize komisiyo basobanuriwe ko byatewe no kuba hari ibigo bishya bikiri kuzuza imbonerahamwe z'imyanya y'imirimo n'ibifite amasoko yagombaga gukorwa n'impuguke ziturutse hanze y'igihugu zitabashije kuboneka. Ibyo bigo uko ari bitatu ni ibi bikurikira. Ni ikigo gishinzwe ingufu za kirimbuzi mu Rwanda, Rwanda Atomic Energy Board, RAEB, cyari kiri ku gipimo cy'9.3%. Hari ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ibijyanye n'isanzure, Rwanda Space Agency, cyari ku gipimo cya 31.4%, naho ikigo cy'igihugu gishinzwe ikoranabuhanga mu itumanaho n'isakaza bumenyi National Cyber Security Authority cyo cyari kigeze ku gipimo cya 40%. Nyuma yo kunywa ibitekerezo n'inzego zitandukanye hakusanywa ibyashingirwaho mu itegurwa ry'ingengo y'imari raporo ku isesengura ry'ingengo y'imari Rwanda ruteganya gukoresha mu mwaka wa 2022-2023 rigaragaza ko izabingana na miliyari 4,658 n'ibice 4 iziyongera amafaranga agera kuri miliyari 117.8 bingana na 4.9% ugereranije n'ingengo y'imari ivuguruye y'umwaka 2021-2022 ugana ku musozo. Abagize inteko ishinga amategeko basabye ko ibibazo bireba ubuzima rusange bw'abaturage bikwiye kuzakomeza kwitabwaho uhereye ku gukumira ibiza ndetse n'ubuhinzi. Twagira ngo dusabe komisiyo kongera kudusobanurira niba barabishyize muri ibi byuho 2007 bizitabwaho muri budget revision, ariko tugira ngo twongere dukore ubuvugizi kuko ibiza biratungurana tukumva hagombye kuba nibura ingengo y'imari niyo y'abantu yateganywa ku rwego rwa buri karere aho kugira ngo duhangane nabyo tutagifite ingengo y'imari yateganijwe. Kandi budget revision niyo urebye igihe ikorerwa ukareba na sezon z'ubuhinzi uko ziteye hari igihe ubona hari n'ikibonetse kitafasha cyane ugendeye kuri sezon y'ubuhinzi. Nashaka kubaza komisiyo niba ibyo byaritaweho bararebye sezon z'ubuhinzi igihe zibera n'igihe budget revision ibera kugira ngo mbabaze niba bishoboka ko byakwitabwaho biramutse bishobotse sinirengagijaho uko ikigega kimeze.
Inteko rusange yamurikiwe ingengo y'imari n'ingamba z'igihe giciriritse cy'imyaka itatu izwi nka MTF izava muri 2022 kugeza muri 2025 aho byagaragaye ko izazamuka nubwo habaye ihungabana ry'ubukungu ku rwego rw'igihugu ryatewe n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 n'intambara hagati ya Ukraine n'Uburusiya. Komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu yasobanuye ko bimwe mu byibanzweho mu mwaka w'ingengo y'imari utaha bizibana kuri gahunda yo kwihutisha iterambere NST1 yegereza umusozo. Iyo turimo gusesengura icyo tuba tureba ni ukuvuga ngo ese bya bintu yaba ari byo banyakwa badepite babonye n'ibyo inzego zitandukanye zagiye zizana n'iki cyabanza kurusha ikindi. Urugero twatanga ni nko mu Karere ka Nyamasheke. Akarere ka Nyamasheke kagaragazaga ko gafite ikibazo cy'ibikorwa bya remezo by'amazi birimo kubakwa ariko bakaba batarabonye ingengo y'imari yo kugira ngo bazishyure ba rwiyemezamirimo barimo gukora ibyo bikorwa. Bakaba rero baragaragazaga ko bakeneye miliyoni 599 noneho mu kuganira twebwe tukaba dusaba ko bashakirwa ingengo y'imari yo kugira ngo bishyure noneho andasigaye akazaboneka mu ngengo y'imari ivuguruye. Ubu rero ikiba kigiye gukorwa ni ukuvuga ngo nyuma y'uko ibyo bitekerezo bitanzwe bigiye kugezwa kuri guverinoma noneho mu gutegura umushinga w'itegeko rigena ingengo y'imari ya leta y'umwaka tugiye kwinjiramo wa 2023 aba ari byo bizashingirwaho byitabweho bishyirwe muri iyo ngengo y'imari. Komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu kandi yagaragaje ko hari ibyuho 2027 bifite agaciro ka miliyari 328.2 byihutirwa bityo ngo bititaweho bikaba byadindiza bikorwa n'imishinga imwe n'imwe. Ibitekerezo byatanzwe n'abagize inteko ishinga amategeko biroherezwa guverinoma ibyigeho itegura umushinga w'itegeko ari wo uzazanwa mu nteko rusange ku munsi wa 4 w'icyumweru cya 2 cy'ukwezi kwa 6 numara kwemezwa nibwo umushinga w'itegeko rigena ingengo y'imari uzatorwa mbere ya tariki 30/6 kugira ngo izatangire gukoreshwa kuva tariki ya 1 Nyakanga. Jean Claude Mutuyezu I Kigali. Reka dukomeze n'andi makuru. Ikigo cy'igihugu gishinzwe kwihutisha iterambere RDB ku bufatanye n'ikigo mpuzamahanga mu gutanga ubujyanama ku iterambere ry'imishinga cyitwa Pemandu bagaragarije abashoramari imishinga igera ku 100 yashorwamo imari ikanagira uruhare mu kwihutisha iterambere. Ni inkuru twateguriwe na Kwizera John Patrick afatanije na Gatarayiha Pierre Celeste. Aha harimo imishinga yibanda ku gushora imari mu nzego zirimo ubuhinzi n'ubworozi, gukora ibikoresho bitandukanye no gutunganya umusaruro ukomoka ku buhinzi n'ubworozi agroprocessing. Hashize ibyumweru 4 abashoramari bahabwa amahugurwa agamije kubereka amahirwe y'ishoramari ari muri iyo mishinga. So batwigishije rero models cyangwa uburyo iyi mishinga yakorwa kandi igakorwa ku gihe dukurikije inzira iwabo bangizemo iminsi tumaze hano rero barabitwigishije uko twanyura muri iyo nzira kandi tukashobora kuzamura umusaruro w'igihugu igitwa GDP tukayizamura neza kandi bibarika. Ikindi batwigishije nyine ni gukora imishinga ibarika, ushobora kubarura kuvuga ngo si bya bindi bya kera byo kugira ngo bari mu mushinga gusa ngo hari umushinga hanahanga. No, umushinga ugomba kubarika. Uranga n'iki, watangiye ryari, uzarangira ryari, warugamije iki, hagezweho iki, hananiranye iki, byishwe n'iki, nibyo bitahari bitaragezweho, ibyagezweho ni ibihe, byahinduye ubukungu. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe kwihutisha iterambere RDB Kreya Kamanzi avuga ko kugira ngo igihugu kigere ku cyerekezo cyihaye bisaba gukora ibintu bishya bitanga ibisubizo bishya. Hari projet zimwe gukora muri capacité tuvuge 20% cyangwa 50%, niki tugakora kugira ngo zere kuri 100% cyangwa hafi ya 100% kugira ngo byihutishe ingaruka ku bukungu. So cyambere tukabonye nibyo ngo byariko tukabonye ko niba dushaka kugera kuri inchingano twihaye cyangwa intego twihaye nk'igihugu kuri vision 2050 cyangwa 2035 hari ibyo tugomba gukora bishya. So indi project twakoze uyu munsi ni kureba ese opportunities dufite zisha ni zihe zafasha kwihutisha iterambere. Tukabonye imishinga myinshi cyane, ubishize byose hamwe ni hafi 100 za kera zigomba kwihutisha ndetse n'izisha. Imishinga igera ku 100 niyo igaragazwa nk'iyashorwamo imari n'abikorera igafasha igihugu kugera aho cyifuza mu cyerekezo igihugu cyihaye cya 2035 na 2050. Ni imishinga yatanzweho ubujyanama na sosiyete mpuzamahanga mu gutanga inama ku mishinga Pemandu. Umuyobozi wungirije wa sosiyete ya Pemandu Aida Azimi avuga ko hashyizweho uburyo bwo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'iyi mishinga.
We really need to prioritize that we'll achieve the biggest impact in the shortest time possible. Tugomba kugira ibyo twibandaho kugira ngo tugire ibyo tugeraho mu gihe gito gishoboka. Hari uburyo bwakoreshejwe mu guhitamo ibigomba gukorwa. Twashingiye ku buryo dushaka kubona umusaruro mbumbe w'igihugu. Niyo mpamvu muri iyi gahunda twatoranyije inzego zirimo ubuhinzi n'ubworozi, gukora ibikoresho bitandukanye n'ibikorwa remezo, tukareba imishinga ishoboka, ahari ibibazo tugashaka ibisubizo. Icyiciro cya kabiri ni ukureba ishoramari rishya rikwiye gukorwa. Kugeza ubu twasesenguye imishinga 1,000, tureba imibare, tureba uburyo ishoboka, uruhare rwayo mu guhanga imirimo. Ubu rero duhanze amaso imishinga iri hagati ya 30 na 50 igomba gushyirwa mu bikorwa muri uyu mwaka wa mbere. We looked at the quantum, the job creation and the investments, and we are now focusing on about 30 to 50 projects that will have to be realized in this first year. Iyi mishinga bumbatanyirijwe hamwe mu kiswe RPTP, Rwanda Private Sector Red Transformation Program, bikaba biteganijwe ko izagira uruhare rwa miliyari 2,900,000,000 z'amafaranga ku musaruro mbumbe w'igihugu. Kwizera John Patrick, I Kigali. Reka dukomeze n'andi makuru. Ikigo cy'igihugu gishinzwe imicungire y'ubutaka kirakangurira abaturage kumenya ibikubiye mu itegeko bijyanye no gukoresha igenagaciro ry'ubutaka bwabo kugira ngo babashe kurengera inyungu zabo mu gihe habayeho kurenganywa. Ni mu gihe ubushakashatsi bwakozwe n'ihuriro ry'imiryango itanga ubufasha mu by'amategeko bugaragaza ko 96% by'abaturage badakoresha igenagaciro rivuguruye ku butaka bwabo. Nete Olive na Joseph Mushimire baraduha inkuru irambuye. Ubushakashatsi bwakozwe mu ntara zigize igihugu ndetse no mu mujyi wa Kigali. Ubushakashatsi bwagaragaje ko mu ntara y'Iburasirazuba ariho hari umubare uri hejuru ugera kuri 44% w'abaturage bimurwa ku mpamvu zitandukanye. Munyabugingo Bonaventure uhagarariye urugaga rw'abagenagaciro ku mutungo utimukanwa avuga ko gukoresha igenagaciro rivuguruye ari uburenganzira bwa buri muturage. Abaturage bo mu cyiciro cya mbere kugeza ubu bimaze igihe kigeze nko mu myaka 4 cyangwa 5 bakorerwa igenagaciro ku buntu. Itegeko rigenga kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange ariryo rituma habaho n'iryo genagaciro. Bisobanura neza ko iyo urwego rwimura rwagennye agaciro k'ibyo rugomba kwishyura uwo rwimura nk'ingurane ku mutungo we, ashobora kubona ko atabyishimiye. Ingingo rero z'itegeko zirahari zigaragaza uko kwimura umuntu bigenda n'inzira binyuramo. Hakabamo n'ingingo yemera yuko uwo muturage yabonye atabyishimiye akoresha igenagaciro mvuguruza. Icyo umuntu yavuga ko bimaze ni uko bituma umuturage atajyana ingingimira ko leta yamwimuye ku ngufu cyangwa yamuhutaje cyangwa yamuhenze, kuko nabo bafite ubushobozi bw'amafaranga yatakaje kuri uwo mutungo, ahubwo akagenda nk'umuntu utuje wabonye ingurane ye ugiye gukomeza ubuzima bwe ahandi nk'uko yaraburimo naho bamwimuye. Umuyobozi w'ihuriro ry'imiryango itanga ubufasha mu by'amategeko, Maître Andrew Kananga, avuga ko hakiri ibibazo byinshi mu bijyanye n'igenagaciro bikwiriye guhabwa umurongo. Abaturage bamwe na bamwe bagiye bavuga ko abagenagaciro bagiye basaba akantu kugira ngo urumva nibo bagena amafaranga bari buguhe, bagatanga raporo kugiye kwimura n'uno ugiye kwimura akishyura. So it's very fundamental. Bari abantu ni ukuvuga ngo bashobora gukora dosiye neza bugahabwa amafaranga ingurane ikwiye, koko kimwe n'uko babyishe. So hari abagiye bavuga bake cyane kusibye ko 2015 twari twabibonye ko harimo ruswa, ariko n'ubu ngubu hagaragayemo ko bajya basabwa akantu kugira ngo bamuzamurire agaciro. Kuko iyo wagennye agaciro professional yagennye agaciro nibyo bigomba kwishyurwa, ako kantu rero nako kakosorwa. Nishimwe Marie Grace ushinzwe iby'imicungire y'ubutaka mu kigo cy'igihugu gishinzwe imicungire y'ubutaka avuga ko hagikenewe ubukangurambaga kugira ngo buri muturage amenye iby'itegeko rigena, bityo bimwunganire mu gihe arenganye. Umuturage cya mbere ni ukumenya yuko afite uburenganzira bwo gukora gusubirishamo igenagaciro. Buri muturage wese wakorewe igenagaciro afite uburenganzira bwo kurisubirishamo. Icya mbere rero ni ukurimenyeshwa, ni ukubimenyeshwa kugira ngo bamenye yuko ubwo burenganzira buhari. Icyo dukora ni ugufatanya n'izi sosiyete sivile kugira ngo zikore ubukangurambaga, buri muturage wese amenye uburenganzira afite kandi ahabwa n'itegeko. Icya mbere ni ukwita ku cy'itegeko ritegeka.
biteganye kuko itegeko ni ryiza kandi rireba ku mpande zombi rireba ku nyungu rusange rekareba no ku muturage ugiye kwimurwa iyi tegeko ryubahirijwe rero izo nyungu zombi zishyirwa hamwe kandi zikagenda neza ikindi navuga nuko dufatanya n'abafatanyabikorwa bacu begera umuturage ku munsi wa buri munsi nk'izi societe civile kugira ngo umuturage abimenye amenye riri yategeko ubwiza bwayo n'uburenganzira umuturage abonamo kugira ngo rwose babone ubwo burenganzira bwabo naho batabubonye babashe kuba bakurikiza inzira zihari kugira ngo babubone Ubushakashatsi kandi bwagaragaje ko 97% by'abakoze igenagaciro rivuguruye babonye inyongera mu biciro bya byaragenwe imbere naho 3% gusa niwe ibiciro byabo bitigize bihinduka Nete Olive Televiziyo y'u Rwanda Reka n'ubundi dukomeze tuguhe ikaza ku makuru ya Televiziyo Rwanda twagutegure tukibutsa kandi ko ushobora gukomeza gukurikira aya makuru live unyuze ku mbuga nkoranyambaga nka Twitter ariko nanone no kuri website ya RBA hariyo y@rba.co.rw hanyuma dukomeze kukugezaho aya makuru live umuryango Avega hagahozo hatangije umushinga ugamije kurwanya ndetse no gukumira ihohotera rishingiye ku gitsina binyujijwe ahatangirwa serivisi z'ubuzima abaganga bakaba bavuga ko uko batangaga serivisi mbere ngo babivuguruye nyuma yo guhugurwa kuko ubu babasha gukurikirana uwahohotewe bakanamuyobora ku nzego zimufasha kubona ubutabera Yusufu Sindiheba yaduteguriye inkuru ikurikira Abaganga n'abayobozi b'ibigo nderabuzima bizakoreramo uyu mushinga bavuga ko uko bafasha guje kwivuza agaragaza ibimenyetso byo kuba yahohotewe n'uko babafasha ubu bitandukanye kuko ubu niba umuntu aje kwivuza yakomeretse banakurikirana bakamenya icyamukomerekeje mu busanzwe umuntu yazaga tukamufasha ukabona umuntu araje afite igikomere icyo twihutira nk'abaganga niba igikomere cyo kugaragarira no guhita umuntu ubufasha ashaka kuba vira imbere ashaka kuba vira inyuma ubibona ariko aho tumariye kubona aya mahugurwa byatubereye imbarutso yo kugira ngo dusubire inyuma ducukumbure turebye wabonaga umuntu afite igisebe ukamudoda ukamwohereza ugahamagara ambulance ni byiza ariko tutitaye ku cyamuteye cya gikomere mu byukuri tubona ukurikije uko mbere twakiraga abantu bahuye ibibazo by'ihohoterwa nubo aho tumariye kubonera amahugurwa ubona serivisi tugiye kuzitanga neza kandi twatangiye no kuzitanga neza ariko nyuma y'amahugurwa icyo azadufasha n'iyi proje ya Vega yashyizeho yo gukumira no kurwanya kwita ku bahohotewe ni ukuvuga ngo we azajya agezwa no ku butabera duhabwe n'amakuru y'uko yaho uwo muntu yaturutse y'uko umuntu yahawe ubutabera akaba yarafashijwe Umuyobozi wa Avega gahozo ku rwego rw'igihugu mu Kabayire Valeri avuga ko uyu mushinga uje kongera imbaraga mu mavuriro mu gufasha gutahura abahohotewe no kubayobora ku nzego zibafasha guhabwa ubutabera. Ni umushinga rero ugamije kunganira ibikorwa byakorwaga mu kurwanya ihohoterwa no kurikumira. Ukaba rero ugamije kugira ngo ufashe wongere imbaraga mu mavuriro. Kugira ngo noneho n'amavuriro bashobore gufasha abantu baje kwivuza ibintu bitandukanye ariko bashobore no kubonamo abafite ihohoterwa rishingiye ku gitsina babafashe cyangwa se banabayobore n'ahandi hantu bajya bagafashwa kurushaho kuko rimwe na rimwe hari igihe usanga abantu bahohoterwa ntibamenye n'aho bagana cyangwa se ntibashobore gufashwa bihagije kubera ko ayo makuru atamenyekanye cyane kubashobora kubafasha Umuyobozi mukuru ushinzwe iterambere ry'umuryango ndetse no kurengera umwana muri Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango ari n'umutoni avuga ko uyu mushinga nutanga umusaruro witezweho bazakora ubuvugizi kugira ngo ukwirakwizwe no mu yandi mavuriro hamwe n'izindi programme nazo iyo zitanze umusaruro baraza turafatanya ntago navuga yuko uyu mushinga ari wonyine uje gukemura ikibazo kijyanye n'ihohotera ahubwo n'ubufatanye hamwe n'abafatanyabikorwa batandukanye bizatanga umusaruro kandi nibitanga umusaruro nta kabuza tuzabigeza mu gihugu hose kuko scope aho uyu mushinga wageragerejwe na hantu hato cyane urumva rero nta kabuza bitanze umusaruro kandi mwiza muri gahunda hari yo kurwanya ihohotera rishingiye ku gitsina ndetse no kubyirinda ntakabuza support ndetse n'ubuvugizi bwakorwa kugira ngo ibashe kugera kuri benshi
Umushinga ugamije kongera imbaraga mu kurwanya no gukumira ihohotera rishingiye ku gitsina binyujijwe ahatangirwa serivisi z'ubuzima uri gushyirwa mu bikorwa ku bufatanye bwa Avega Gahozo ku nkunga y'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB watangirijwe mu mavuriro atatu ya Avega Gahozo arimo irya Ntarama, irya Rwamagana, ivuriro rya Avega ry'Iremera ndetse n'ikigo nderabuzima cya Remera, ariko bakaba bafite abajyanama n'abafatanyabikorwa mu yandi mavuriro atandukanye. Sindiheba Yusufu, I Kigali. Reka dukomeze n'andi makuru, twerekeze muri Tanzania. Ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cya Tanzania, Major General Charles Karamba, kuri uyu wa Gatanu yasuye icyambu cya Dar es Salaam, akaba yakiriwe n'umuyobozi mukuru w'urwego rushinzwe ibyambu muri Tanzania, aricyo kizwi nka Tanzania Ports Authority, bwana Eric Hamis. Mu biro bye niho yamwakiriye, bagiranye ibiganiro mbere yo kumutambagiza igice kinini cy'icyambu mu rwego rwo kumusobanurira ibijyanye n'imirimo ihakorerwa yo kwakira ibicuruzwa byinjizwa muri Tanzania biva mu mahanga ya kure ndetse n'ibyoherezwa hanze. Icyo cyambu kikaba gifite akamaro kanini abacuruzi b'abanyarwanda ndetse n'abo mu bindi bihugu bitandukanye byo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Uruzinduko rwa Ambasaderi Major General Charles Karamba rwari rugamije kuganira ku bintu binyuranye bijyanye n'ubucuruzi bukorwa n'abanyarwanda banyuza ibicuruzwa byabo mu cyambu cya Dar es Salaam, Dar Port, ndetse n'icyambu cya Tanga kizwi nka Tanga Port mu burasirazuba bw'amajyaruguru ya Tanzania. Umuyobozi wa Tanzania Ports Authority bwana Eric Hamis akaba yabwiye abadepite ambasaderi w'u Rwanda ko ibikorwa remezo ku cyambu cya Tanga bimaze gufata intera ishimishije, hasanwa imihanda ndetse harimo no kwagura aho bakirira ibicuruzwa biba bitegereje koherezwa ba nyirabyo byiganjemo ndetse n'ibyohererezwa abanyarwanda. Intego yabo ikaba ari ugukomeza kunoza serivisi nziza ku babagana harimo n'abanyarwanda. Muri urwo ruzinduko, Ambasaderi Charles Karamba yari kumwe n'abadiplomate babiri ba Ambasade y'u Rwanda hamwe n'uhagarariye inyungu z'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro, Rwanda Revenue Authority, ku cyambu cya Dar es Salaam. Ambasaderi yashimiye umubano mwiza usanzwe urangwa hagati y'ibihugu byombi, u Rwanda na Tanzania, by'umwihariko ashimira serivisi zitangwa n'icyambu cya Dar es Salaam kandi iyo mirimo ifitiye inyungu impande zombi mu rwego rw'ubukungu n'iterambere. Ku ruhande rwa Tanzania, umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe ibyambu Tanzania Ports Authority yari kumwe n'abayobozi b'amashami atandukanye harimo ushinzwe icyambu, abashinzwe umutekano w'icyambu ndetse n'abashinzwe kumenyekanisha ibikorwa by'icyambu. Aba bose bakaba bashimye ubufatanye buhari bunagaragaza ko impande zombi zifite ubushake bwo gukomeza guteza imbere uwo mubano n'ubufatanye, kandi bakazanakomeza gushakira hamwe ibisubizo by'ibibazo bimwe na bimwe harimo ikibazo cy'ikererezwa ry'ibicuruzwa mu cyambu mu gihe byaba bigaragaye. Tuve Tanzania tugaruke hano mu Rwanda, twerekeze mu karere ka Rubavu, aho muri ako karere kuri uyu wa Gatanu hatangirijwe icyiciro cya kabiri cy'amarushanwa ya Art Rwanda ubuhanzi. Aya marushanwa akaba agamije gushakisha impano mu byiciro bigera kuri bitandatu. Abitabiriye aya marushanwa bakaba bishimiye ko Leta ishyize imbaraga mu gufasha abafite impano. Didas Nibizi na Jean-Marie Vianney Nshimimana baduteguriye inkuru irambuye. Mu cyumba cy'urubyiruko cya Vision Jeunesse Nouvelle I Rubavu, urubyiruko rw'abanyempano rwari rwabukereye rwiteguye kurushanwa. Hariho ukecuru wiberaga mu cyaro. Igishushanyo cyanjye nakise Mama Afrika. Buri wese ni impano ye, icyizere cyo kwegukana itsinzi cyari cyose. Gusa nyine ku cyizere cy'umuntu aba yifitiye, njye ndumva mfite pasi. Irushanwa riri mu byiciro by'ubugeni, indirimbo n'imbyino, imideri, ikinamico n'urwenya, gufotora na sinema, ndetse hakaba n'ubusizi n'ubuvanganzo. Abitabiriye aya marushanwa barimo n'abagize amahirwe yo gukomeza mu bindi byiciro bishimira ko Leta yashyize imbaraga mu kwita no kuzamura impano zitandukanye. Bino ni ibintu by'agaciro cyane kuko byaduhaye ishusho igaragaza ko natwe badutekerezaho, igaragaza ko impano zacu zigiye kuzamuka. Dushimira Leta cyane kuko iradufasha, kandi urabona n'abangaba ahangaha turi, ibingibi turimo, urashobora gutambuka wese agatambuka neza, ubwo na Leta nayo izagira uko imufasha. Ni nko kutuzamura cyangwa ngo niba hari n'abandi artiste bari bari hejuru batari bazi ko hasi hirya no hino hari abandi bakiri hasi, nabo badufashe wenda kutuzamukane nabo.
Itangizwa ry'icyiciro cya kabiri cy'amarushanwa ya Art Rwanda ubuhanzi byitabiriwe na Minisitiri w'Urubyiruko n'Umuco Madame Rosemary Mbabazi wasabye urubyiruko gukoresha neza impano rufite ruteza imbere igihugu kandi rukirinda kwijandika mu biyobyabwenge. Icyo tubasaba ni uko bakwirinda ibiyobyabwenge ibyonyi byose byinshi bitandukanye kuko birahari hanze aha, tukifuza ko urubyiruko baribonamo nk'amahirwe yo kwiteza imbere ariko no guteza imbere igihugu cyabo. Irushanwa rya Art Rwanda ubuhanzi ryateguwe na Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco ifatanyije na UNDP n'ikigo mpuzamahanga cy'Abanyakoreya gishinzwe ubutwererane koyika ndetse na Imbuto Foundation. Ni amarushanwa azazenguruka uturere twose tw'igihugu. Muri buri karere hazatoranywamo abagera kuri 30, ni ukuvuga 5 muri buri cyiciro. Abazatsinda bazakomeza ku rwego rw'intara n'umujyi wa Kigali. Abazatsinda kuri iki cyiciro nabo bazamara umwaka mu kigo cya Art Rwanda ubuhanzi bahabwa amahugurwa azabafasha kwagura impano zabo. Nyuma 3 bazahiga abandi muri buri cyiciro bazahembwa 1,000,000 y'amafaranga y'u Rwanda, naho amatsinda 3 ya mbere buri rimwe bitewe n'umushinga ryakoze rizahabwe ishimwe rya 10,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Didasi n'iyibizi mu karere ka Rubavu. Iyo nkuru ntitugejeje ku musozo w'amakuru twabateguriye. Dukomeza kubashimira mu mwese twabanye muri aya makuru kandi dukomeza no kubifuriza imyiteguro myiza twitegura CHOGM izaba mu minsi 9 uhereye uyu munsi.